Murakoze cyane. Uratunguranye rwose. Ariko perezida wundi ko kure kwa bigenda umugani bajye bakurebera bo nk'uburyo bivuze bo nabo. Utanga urugero rwiza bo. Ni gutera ubwa kwinzego zazagukurikirana zikagwa ari kintu mwikiranye. Afandi ntabwo bisaba ko uri umusirikare. Ni umuntu wese wuba n'icyubahiro ugomba gumora. Umuntu wese amwita afandi. Na so amwita afandi papa. Ni uburenganzira bwe. Rero kuko abana bose banjye ubwo ni wa afandi muri aka kanya. Turakwakira afandi. Nishimiye kuba mwongeye kuntekereza muri antumira ariko mujye muntumira kenshi. Ahubwo tugiye mwongeye ko tukubura. Urabura rega. Oya ntabwo nkunda kubura. Iyo mwabimbwiye. Rwose ntiwabimbwiye kandi urabimbwiye n'anarwaye by the way. Maze iminsi indwara ndavuga ko burya njyewe indwara ndayikorana. Ntabwo njya ndyama ngo indwara yaje. Nari mwihanganira ijwi ryanjye ritameze neza ariko ndaza guhangana n'ibihe. Twe turavuga tuti abaperezida bagira akazi kenshi hari igihe utamubona uko ubishatse. Ntabwo wari umutumira ngo umubone. Ariko ubwo bitwemereye ariko ubwo muzabwire na pasiteri ntekerezeho bashyire no ku rutonde ndatanga nomero ya konti pasiteri mugiye kubigira kenshi kujyanye n'akanyenyeri mvuge ko nabo ntakunda akanyenyeri niba perezida ari umuganda afite aho gati nanjye ariko nta serivisi z'ubuntu ubu niyo akunda kurusha abandi bose uwo yatunze niwe uyakunda kurusha abandi aba ntanayanze nziza ko nta n'uyanga bayandi yadutunga perezida rero twagiye mu by'ukuri twagutumiye twagira ngo akenshi turashaka no gutera ngo ibuye rimwe twica ibintu ebyiri ariko ntuze kumbaza ngo inyoni ni izihe nta kibazo mbere na mbere mu minsi ishize hagiye amakuru hanze yuko ikipe ya Gasogi United wayikuye mu marushanwa ategurwa na Ferwafa bidateye kabiri tubona uragarutse icyo gihe ugiye na Rugaju Taperi yikomereza itikira yibonye rwose wa Perisa warishimye inde kuko iryo jambo ndavuze ryaguhaye imbaraga urasirebura afanda bizicyuye reka nubwire perezida hano muri iki kiganiro uri perezida wa Gasogi ngenda umunyamakuru w'imoroka sibyo uri umutumirwa nanjye ndi umunyamakuru urareka kubwira ijambo rimwe njye niwunyakira uzanyakira nka homme dans trois dimensions nushaka kumfata muri dimensiyo imwe bizakugora wowe hitamo dimensiyo zose ariko ubundi titire yanjye urayizi titire yawe suis docteur qualifié spécialiste dans tous les médecins ngaho dukomeze sawa icyo gihe nyine uragaruhereze kugira ngo wenda utaza no kugora abantu ibyo nakoze ni strategy yanjye nta nubwo ndi buyisobanure sibyo icya kabiri icyo nashakaga kugeraho ntekereza ko ubutumwa mwese mwabumenye kandi mwarabwumvise let's advocate for something gushyira sanity to bring some hygiene in our football nta n'ikindi dukwiriye gusuwanya notre football arashaka kubibona ko no tutagenda kujya mu matamatama ndashaka kuzagenda ubaze buri muperezida azakubwira ibye ariko ibyo bibazo buri muntu wese kugenda akaririra mu nguni kanaka akaririra hariya undi akavuga ibyo nibyo bintu dukwiriye niba tuzi ko dufite ikibazo tukaba tuzi ko twe dufite ibisubizo why not tudashaka ibyo bisubizo perezida utekereza ko ari cyo byafashije byibura nyuma yo kumubitanga iyo strategy mwakoresheje ntekereza yuko twumvikana ntekereza yuko byaza bikunze dufite ikibazo kandi tugomba gushakira igisubizo mu migirize mu migendekere mu buri kimwe cyose rero kugira ngo tuzajye duhora turi ishyo ry'imigani mu munsi murimo bavuga basiketi mukumva ishyari ryiza nkumva ndifitiye basiketi ari no tukuki bitagira iwacu ariko uyu munsi wa none dufite ikibazo gikomeye ndetse kurusha uko mugitekereza mbere na mbere reka mbere kuri mwebwe abanyamakuru ubwa mbere muri abaparikizi uyu munsi ntibintinyisha kubona simbikangwa arya simbikangwa nkabona ko ari umurenge wo pire uyu munsi sinjya kubona ruvuye nkabona ko ari uwa pire mu gihe uzahagarira inyungu uri kuri mikoro ukayikoresha mu guhagarira inyungu ze ikipe imwe atari umupira muri rusange
namu gani mara byica icyakashaka se programation kuko namwe wait ibijyamo ari kugera no kucyo twita inyungu rusange uyu munsi 99% mwirirwa muto ku mupira murawusenya ku kigero n'uwawe uza kusoramo yakumva ko ari ibintu byapfuye seriye uyu munsi none mubare muzi ako ari ibintu bintera gahinda nge kwa ikintu cyoroshye bure ni buri umunyamakuru ushaka umunyamakuru mwiza gifata umwanya wiyumve iyo defungira ngo njye wigira ko ibiganiro byacu nshobora kuri YouTube iyo ngiye nabo modoka subiza n'ibyo navuze byose iyo ndwara nabo ugakora auto ever yes kuko ni murebe muzasaga 99% uyu mupira murabunyega mukora ibyo mukora byose n'abantu mubaje kubaca ku kibuga icyo vuga nk'iki mu Rwanda uburyo mutangazamo nibyo hari cyo mufasha iyo byo mwashatse mu bigira byiza sibyo ariko ibyo mutashatse nanone mubikora uko mubishaka uyu munsi rero nicyo navuga kandi ikintu kagaruka mbaze kuba nasaba kujya mu byumva dukeneye yuko twareba niba twayita inama ngishwa nama kurushaho buri muntu wese akareba uruhare rwe as strategic partners media uyu munsi none uzambwire nta policy ya media ihari irebana n'umupira w'amaguru muri federation nayo ejo bundi numvise umunye makuru abwira abantu ati ariko ntimujyeyo iyo match n'ubundi ntimuyirebe seriously usibye yes yes cyane rwose kuri mikoro usibye ko ringi kugeza uno munsi itararegera kuri true damages twebwe banyiri bitangazamakuru ibyago twagira ni byinshi cyane ariko ndaza kugira inama hake aho bigeze arebe inyungu yewe na mugenzi ntwari ndazimugira ibyo nibyo tuvuga arebe babaze bahamagara abanyamakuru babaze se twabigeza gute twakora na gute kuko murakeneye umunyamakuru nagashye murakeneye bose ariko ndumva president blame ni umuntu ubaza abanyamakuru ndaza kuza imbere na mbere ndana bureminga ari ligi ari na federation visa vi kuri politique y'ubufatanye n'itangazamakuru urwego rwa kubaka football yacu cyane cyane football irimo iraruzinga ntibimeze nka kera nubwo abantu bavuga entertainment yari imwe kwari kujya ku kibuga cyangwa kujya muri concert uyu munsi none ibintu byose mubafite mufite DSTV itagenda cyangwa mbabarire n'ibindi bitangazamakuru hari RBI berekana buri kimwe cyose hari ibindi byose abantu baravuga ariko se ko nuva wa mugani wa mupira n'ubundi bavuga ko gasogi na gorira match bizwi turaje kwirebera kanje ku televiziyo kanje no kuyumva cyangwa se amakuru ruvuyaga zayambwira urete aba bantu kubaciye intege bazigira kwirebera comment bigire mu bindi byose uyu munsi turasabwa strategy ikomeye gukundisha abantu umupira no kugira ngo abantu bagoreke ku kibuga ibyo ntibyagirwa rero hatakoranye na media ubwo rero hakenewe clear policy ifatika ya federation ariko cyane cyane ya ligi sicyo kiriho mu cyumva ubwo rero ni handi dukeneye guhura twese tuzi ibibazo dufite uko bingana ntitubeshyane tuzi twebwe ubwacu turi pariti y'ikibazo rwose abatagize kuri iso tuzabikurayo twicaye tuvuge tuti reka aha ibyabayeho bibe n'inama yo kwihana uwabigizemo uruhare turamubabariye ariko twihe imirongo ngenderwaho ifatika kugira ngo umupira tuwugire mwiza kurushaho tunawukundisha na rubanda tunawucuruza muri iyo context ariko ntekereza yuko ntabwo ndacika intege kuko ndatekereza yuko nshaka kuzajya gusura personnellement perezida wa federation wa ligue anabwira kuri icyo kintu perezida hari impungenge zimeze gutya kugira ngo tuve wenda no kuri icyo kibazo tutaza kugitindaho cyane ko cyanagiye ku ruhande hari impungenge z'uko abantu bavuga ngo ukomeza kubikora ukavuga ikipe yagiye byari bwa kabiri ikipe nayigaruye hari abatekereza yuko abantu batabifata nkaho iyobowe mu buryo buri serious bakanayitiriya ubibona uti ntabwo ndi hano kugira ngo nshimishe abantu that is one thing nushaka gushimisha abantu it is the beginning to fail kora ibyo wumva wemera kandi uhagaze uyu munsi nkubajije wemera yuko dufite ikibazo mu mupira w'amaguru tugomba gukemura nk'abakunzi b'umupira w'amaguru twese dufatanyije ubwo bumwe burahari kugira ngo tubikemure
no please be categorical to kugira te gihugu ubwo bumwe burari iyo iyo senerije irahari muri tahari se uyu munsi wa none wiyihamaganye niba twifuza ko biba is that no guca inkamabere sase reka mvugire ari ikintu cy'ambere hari uburyo bwinshi cyane sebyo aranze kukunda gusoma uzagende usomere ikintu cyitwa satayagrahi sebyo numara kucyanariza neza uzakibwira abantu hano you will know what I'm satayagrahi uzamenye what I'm up to ibindi byo kugwa ari ari strategy nyinshi kugandira rero na kenyisi nge namuze aho boss wanjye bako ari umuntu w'umuhanga ari umuhanga nyemerera ibyo ubivuga kuko ari ngiye kumuga ntabwo mu gisubiza guha nta busubiza ijana ku ijana ahubwo birangira ari kuguhereza imikoro n'amadevu arando bise ko buravuga I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house